Nabakozi bakora mu kigo cya Surufo bakoze gisa n'imyigaragambyo kuri uyu wa gatanu ngo nyuma y'igihe kitari gito yo bagaragaza akarengane bakorerwa n'igikoni cyangwa se ufite kantine mu nshingano witwa Tuyizere Emmanuel ngaho bagaburira ibiryo by'intica n'ikize ngo ikindi bikaza bigaze ngo kandi bagakatwa amafaranga 500 ya buri munsi. Nibyo bamwe mu bakozi basabye ko amajwi yabo yahindurwa ndetse n'amashusho ntajya ahagaragara badutangarije. Ibyo bikuza iya byaba byagaze nk'ubu turi n'ishinga bigaze utavuga ngo ibyo biraho tukabirya ku giture rero tukabona ibyo batugaburira byaba byiza nibaza bamuzajya bamuha amafaranga 500 twafata amafaranga abayobozi rete eturebye kantine bayifiteho uruhare ntacyo batumarira bayifitemo akaboko kereka habayeho umuntu wo hanze akaba ari we utwishyura abakozi kuko umuntu wishyura niwe ukuriye sekirite hano niwe uri kantine ariko akaboko karimo kanini n'akabayobozi ba hano bakatuvuganiye byaba byagaze bo batwereka ko babiriye ariko bakabirya kubera inyungu bafiteho bakatwereka ko twabisangiye ariko sikubiri kandi ikindi cya kabiri uranyumva abayobozi bafite uruhande bayiramo abandi batwikuriye bita rubanda bugufi harimo igihe twumvise ko tutakitugabanya ubu tumaze iminsi turya igitoki buri munsi buri munsi tukarya imboga z'urwatsi na dusanze n'ubwoko bwazo zirura bakadutekera n'ubu hageze ukareba isosi y'ubunyobwa ihari akenshi n'abakozi bo mu ruganda mu mezi atatu bajya kubapimisha bagasanga zarabye zarabije kwa muganga bakaba bakubwira ku cy'abakozi mwese mufite za mibi abakozi batibakorera ibyo turiye nta ruvugiro tugira kubera abayobozi bafite akaboko muri kantine ntabwo bafite ubwoba bw'uko bari buze kubakata aya amafaranga cyangwa bakabibahanira kuba mwanze kurya natwe kubera ko twabigaragaje mu kintu kimeze nk'imyigaragambyo bucece tukanga kubirya turi kuvuga ati tubasanga bashobora kuza gutega amatwi abakozi bakaba bazabyageze buke bakaba babikuraho wenda tukajya tubona bakaba batwiriza cyangwa se bakaba bahindura guteka ariko ntabwo badahinduye umutetsi n'abandi babikora byinshi nk'ibyo byadusabye imibare ikomeye cyane kugira ngo tube twabasha kwinjira muri kino kigo cya Surufo tukigeramo tubasha gukoza amaso Tuyizere asohoka muri kantine ahita yinjira mu modoka ye ngendanwa yanga kutuvugisha ariko tugerageza kuvugana nawe mu ijwi rye ati nimubaze kuri resebusiyo kuri nimero rusange 0788 0788 59 59 izo ni santrale tubiro santrale tubiro hamagara aho ngo izo nimero bahita bagira bagusobanurira bakubona zarande kuko natinda ibi byatumye tuvugana n'umukozi wo kuri resebusiyo kuri nimero twahawe na Tuyizere Emmanuel mu ijwi rye avuga ko ngo kugira ngo tube twabasha kumenya iby'iki kibazo ari uko twazandikira ubuyobozi bagashaka umwanya wo kuba badusubiza ku murongo wa telefone tuvugana na Mukaneza Beatrice ushinzwe abakozi muri iki kigo cya Surufo yadutangarije ko yasohotse muri iki kigo saa yine ngo ibindi byabaye atigeze abimenya njye nta makuru mbifiteho ntabwo ndi mu kazi njyewe nasohotse nagiye kare navuye hafi mu masaha yine n'igice icyifuzo cy'aba bakozi bakora muri Surufo bavuga ko barimo kwicirwa kurwara nk'inda basaba ko iyi kantine bahita vugururira imitekere bazayikuraho burundu ngo ubundi bakajya bahabwa uburenganzira bwo kuba umuntu yaryira indazi n'icyayi akabona gukora akazi atekanye hagize amakuru make twamenya kuri iki kibazo tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya cata ni inkuru ya Remi Ngabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali ubundi kera njye n'umuntu mukuru kera igitoki cyaguraga 50 none ngubu ntawe ukiryo abatabasha kwigondera kugura igitoki cyose ni bamwe mu batabaza ngo nabongere kurya ku gitoki ngo mu gihe abahinzi baha irukara bari gusarura amasoko yo mu mujyi wa Kigali nk'uko babivuga hari ukuntu ushaka kuba nabihari ariko harimo n'utabifite harimo abantu bafite intoki ariko bose ntabwo ariko babifite
nubu nanjye ntabyo mfite niyo kibonetse kiboneka ubushobozi bwo kukigura ntabibona ntabubona nk'ubu ngiyi nk'iki kirahari ariko ntago nabona ubushobozi bwo kukigura amasoko ya Kigali imodoka iraza iraza zabigura kubera ko ziza zigwaremye oko ari Kigali ziza kubigura ntago Kigali iraza ikadupandishiriza natwe duhare tukabasha tutabasha kukigura n'inzara ahubwo imeze nabi kuko ushobora no kubona ibitoki bihari ariko umuntu uhatuye utabifite atabona ubushobozi bwo kukigura ibitoki nabyo byashizemo byose twabimazemo ntaturaye ntaki byose ubwo ngubwo ntabwo buri yari uburayi agatoki niko katurwanaho n'ibijumba n'imyumbati n'ibishyimbo byose byose rero ubwo ibihumbi cumi na bitanu igitoki imwe igitoki rero inanga bari bafite intoki babijyana ku isoko by'injagi mbega abaturage barashonje ntakiri intoki kirimo zikazitwaye zimumaramo nyine abakire bashaka amafaranga twe twarabibuze nkatwe ba nyakabyizi rero turya tuvanye mu gasozi ni ibibazo reka reka ubu ni bizinesi pe ubu umuntu aratwara igitoki cye wamubwira ati aka kanangahe ngo ni ibihumbi icumi babijyana ikarubamba bajyana i Kigali turimo kurya uyu mushogoro umushogoro niyo twirira nyine nk'abo bakire bafite intoki bafite imibereho yabo sibyo bakidukurishaga kuri bibiri none ubu nta mukene ushobora kukirya ni ibihumbi icumi bakomeza bavuga ko uhingira umubyizi bigoye kuba yabona igitoki byoroheje kuko bimusaba kuba yahinga imibyizi itanu amasoko ya Kigali twe abakene tubavana nkanjye reka nishyireho nkanjye ndi umukene ndakorera umuntu aho kugira ngo ampe igitoki akampa amafaranga nkabura ku kintu nyagurisha inyagura yayaguha wamwe aka gatoki ati nta gitoki mfite atareka nkwishyirayo yabo byiza aho kugira ngo umwikopesheho nibura guha igitoki cya bibiri nkatwe twabakene hanyuma agahita agira ate akaguha igihumbi ukabura ikintu yagura kuri iki kibazo ubuyobozi bw'umurenge wa Rukara bavuga ko hari gahunda yo gufasha umuturage kwihaza ndetse akanasagurira isoko nk'uko byagarutsweho na Imakire Nyirabizeyimana umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rukara abamikoro make birumvikana icyo turimo kubafasha ubuyobozi ni ukugira ngo nabo bajye mu murimo bashobora gukora birumvikana hari abasindagizwa muri gahunda za leta zitandukanye ariko abashoboye nabo bakora rero iyo umuntu yakoze iyo yahinze icyo gitoki ntabwo yasagurira isoko nawe atarihaza tubanza kwihaza noneho agasagurira n'isoko numva rero inama twabagira wenda abo bafite amikoro make bahabwa ubumenyi ku buryo bagira umusaruro ariko bakihaza bagasagurira n'isoko saha irukara gusa iki kibazo kigaragara kuko no mu bice binyuranye by'igihugu naho izi mbogamizi zihaboneka umusaruro wose unyuze amakoperative woherezwa mu mujyi wa Kigali Janvier Kamanzi BTN TV mu karere ka Kayonza burasirazuba bw'u Rwanda ni mu kigo cy'urwunge rw'amashuri rwa Gahushyi ho mu murenge wa Rukira mu karere ka Ngoma aho abanyeshuri basaga 70 bajyanywe mu bitaro nyuma yo kurya ibiryo bavuga ko byari bihumanye nyuma y'uko bajyanywe mu bitaro bakaba bitaweho n'abaganga bo mu kigo nderabuzima cya Gituku abandi bari barembye bakajyanwa mu bitaro bikuru bya Kibungo nk'uko umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rukira Buhiga Josue yabitangarije umunyamakuru wa BTN TV akaboneraho no kugira inama abayobozi b'ibigo by'amashuri kurushaho kwita ku isuku y'amafunguro agaburirwa abanyeshuri ntabwo na president ngo bari amafunguro ahumanye kubera ko ntabwo bifite capacity yo kubipima ariko hari ababitwaye ubwo nibwo ibizavamo nibwo bazamenya ibyo ari byo kandi icyo duteka turakeka ko bishobora kuba bari ibiryo by'akawunga idahiye itatetswe neza niko twe twakekaga hari igihe bashobora guteka akawunga ntishye neza noneho abayiriye ikabagiraho ingaruka zitari nziza ya Alessandro de Sante yahageze hopitare yohereza abaganga abana batwara kuri centre de sante na mambiranse bayohereje bageze kuri centre de sante babitaho ikintu inama ya mbere twatanga ni uko ubuyobozi bw'ishuri bwakwita ku mutekano w'igikoni haba ku isuku kugira ngo ndetse no gutegura ifunguro
kugira ngo babitegurane ubuhanga uko biteguye nabi bishobora kugira ingaruka kuba ku banyeshuri. Niyo nama twatanga ku bigo by'amashuri kugira ngo izo twahuye nazo ejo bitazongera kubaho. Iyo ari zose isuku niyo cyo tugomba gushyira imbere kugira ngo bitazongera kubaho haba mu makwe ndetse no mu bigo by'amashuri. Nyuma y'uko abanyeshuri bitaweho n'abaganga bakaba batangiye koroherwa aho bamwe muri bo boherejwe mu ngo iwabo, ni mu gihe ibi bibaye muri uyu murenge wa Rukira hashize igihe gito abandi bantu bafasha amafunguro yanduye ubwo bari batashye ubukwe nabo bakajyanwa kwa muganga. Frigence Semo Washankwaya, BTN TV, mu murenge wa Rukira mu karere ka Ngoma mu ntara y'Iburasirazuba.